Love Story. Uyu ni Edmond Art ugiye kubagezaho inkuru y'urukundo. Ni inkuru y'urukundo ibabaje ndetse ishobora gutera amarira bamwe na bamwe mugira emotion zikabije. Reka tubatangire inkuru mwiyumvire. Ijoro rimwe ridasanzwe, Manzi yarabyutse, yatekerezaga ku bintu byose byamubayeho mu minsi yashize. Umukunzi we yari yamusigiye ubutumwa bugira buti: "Umbabarire, umubano wacu urarangiye." Manzi ntabwo yari azi uburyo bwo kubyitwaramo kuko bari bamaranye imyaka 3. Yatekereje ko hari ikintu kibi yaba yakoze, kugira ngo ibyo bitekerezo bibi bimushiremo yahisemo kujya gutembera. Ubwo yagendaga rero muri parike, yagendaga atekereza ku bintu yashakaga guhindura mu buzima bwe. Ako kanya abona wa mukobwa bakundanaga yamutanze muri parike, aramwegera. Umusore ati: "Hey, urimo urakora iki hano?" Umukobwa ati: "Numvaga ariho hari bume gutuza." Umusore ati: "3:34 kweri, watinze gutaha." Umukobwa ati: "Ndabizi." Umusore ati: "None se biriya ni ibiki wakoze?" Umukobwa ati: "Umbabarire, ndi umuswa, ntabwo nagombaga kukohereza buriya butumwa. Ubwo rero aha niho hantu twasomaniye bwa mbere, nari ndi kugutekereza kuko sinari bushobora gusinzira." Umusore ati: "None se niki cyaguteye kohereza ubutumwa nka buriya?" Umukobwa ati: "Kubera undi muhungu, nari nibeshye kandi rwose ndabyicuza kuko ndacyagukunda." Umutima w'umusore utangira gutera vuba kandi yashakaga kuvuga ngo "Nanjye ndacyagukunda", ariko ntiyabishobora. Umusore yihagazeho abwira umukobwa ati: "Njye sinkigukunda. Wanteye kurira mu cyumweru gishize kandi sinshobora gusinzira kuko nagukunze kurenza uko wabitekerezaga, kandi wari ugiye gutandukana nanjye utabimenyesheje. Noneho byose birarangiye, sinshobora kugaruka." Umukobwa ati: "Ndabyumva, ariko nyamuneka wibuke ko nzagukunda ubuziraherezo." Umusore arahindukira ubona amarira atemba mu maso, ariko birangira agiye. Nyuma y'iminsi 5 umusore yumva atagishoboye kwifata, yumva akumbuye umukobwa, maze afata telefone ahamagara umukobwa. Umukobwa akibona wamuhamagaye ati: "Hello, ko umpamagaye iri joro?" Umusore ati: "Bae, navuze ko ntakigukunda ariko narabeshye. Nanjye ndagukunda kandi ndagukumbuye cyane, nyamuneka dushobora guhura? Ni ukuri mbabarira, ndagukumbuye rwose." Umukobwa ati: "Ni ukuri natekerezaga ibyawe mu minsi 5 ishize, nagukumbuye cyane kandi ndagukunda." Amarangamutima ye yaragarutse, yaramukundaga cyane, amagambo ye yongeye kumushimisha. Yamukundaga cyane ku buryo yatanga ikintu icyo ari cyo cyose cyo kubana nawe, yari byose kuri we. Umusore ati: "Reka duhurire muri parike hahandi hakurya y'umujyi, hariya ni heza kandi ndashaka kwibuka uyu munsi ubuzima bwanjye bwose." Umukobwa ati: "Rukundo, uri urumuri rw'ubuzima bwanjye kandi uri umuhungu mwiza cyane mu bihe byose, sinzigera ngutererana, ndarahiye mu buzima bwanjye. Uratunganye kandi nzagukunda ubuzima bwanjye bwose, ndaba mpari muri parike mu minota 30, ndagukunda, bye." Umuhungu yishimiye rwose ko amaherezo azamusoma agasubirana n'urukundo rw'ubuzima bwe. Yari atwaye imodoka yumva yishimye cyane, amarira atemba mu maso kubera ibyishimo, yashidutse yarangaye agongana n'indi modoka ngo pi! Yongeye kubura amaso asanga aryamye mu bitaro. Umusore akibona aryamye mu bitaro yahise yihutira kubaza ati: "Byagenze bite?" Umuforomo wari umuri iruhande aramubwira ati: "Wagonze indi modoka." Umusore ati: "Abantu bari bari muri iyo modoka se bameze neza?" Umuforomo ati: "Oya, umuntu yapfuye mbere y'uko ambulance ihagera." Umusore ati: "Ese noneho ko nkeneye guhamagara umuntu, nshobora guhamagara?" Umuforomo ati: "Ihangane, ugomba kuruhuka, watakaje amaraso menshi." Umuhungu ati: "Nyamuneka please, mbabarira, ndashaka guhamagara umuntu." Umuforomo ati: "Oya, ugomba kuguma mu buriri ukaruhuka." Umuforomo ako kanya arigendera, ariko agenda nawe ari kurira. Umuforomo agenda yahuye na muganga, muganga ati: "Kuri kurira habaye iki?" Umuforomo ati: "Umukunzi w'uriya murwayi ndi kwitaho yari mu yindi modoka bagonganye none yapfuye mbere y'uko ambulance ihagera, kandi umurwayi ntabizi. Sinshobora rero kumumenera umutima." Mbere y'uko impanuka iba, umukobwa yari yasezeranyije umusore ko mu minota 30 araba ageze muri parike. Umusore nawe yahise afata imodoka ariruka cyane arenga parike. ashaka kubanza kujya kugura indabo zo kuza guha umukobwa. Uko kwiruka kwabo nibwo bombi bahuriye mu muvuduko bagongana batabizi, maze umukobwa ntiyarokoka. Naho inkuru yacu yarangiriye, naho mu nkuru z'ubutaha. Nimba kano gakuru kagushimishije, nawe unshimishe ukora like, share, ndetse wibuke no gukora subscribe. Byaba byiza ukanze no kukazogera kugira ngo inkuru zizajya ziba zaje zijye zikugereraho mu gihe, kugira notification zawe zijye zizamuka uzibone. Mwari kumwe nanjye Edmond Art. Ciao ciao.